kuba ufite icyo gipangu gishobora kuba kirimo amafaranga kirimo inzoga ariko indangamuntu ntazo njye nakwemeye icyo gipangu nkakivamo nkajyana abagore bari abagore ga n'ibyishimo abo natane nturi umugore reba ayo matako yawe byose wabereka agataha umugore ibyishimo n'umugore ni ukuri njye nakwemeye icyo gipangu nkagisohokamo amafaranga akorera minisitiri w'intebe mu Rwanda bamwita ndimo Kanyagwamo bamwita nimba ngo ari inde aho kukimunyicaza n'injizi Nzovu uretse kuvuga amagambo menshi buretse Nzovu bitewe n'ibibazo byose yagutsinzemo buretse musubize minisitiri w'intebe akusika izina ry'indi bagirwa uyobora guverinoma mu Rwanda bamwita urabona uyu mugabo w'inzobe urumva utari muremure utari na mugufi Nzovu harya mwitandemo Kanyagwamo nimba ngo ari Innocent inde cyakone muvuge reka mabwire isura ye mumumenye ese twe turi mu kiganiro oya bamwita nde nimba ngo Nzovu yakwemeje bamwita Juste urambeshya aho ngaho uranyibye bamwita Juste kirazira jya muri Google urebe Nzovu urambeshya uyu nguyu w'inzobe ukunda kwambara amakositimu yitwa nde harya mbona gusoza umupapa nkunda cyane minisitiri w'umutekano bamwita Vice Biruta ndagusuje papa ndagusuje Nzovu ujye uvuga ikintu kirangize umutekano ndamusoje inde Sengimana Juste bamwita Sengimana Juste none se harya uwo mvuze ninde Nzovu waguhereza miliyoni 10 z'amafaranga miliyoni 10 wazikoresha iki miliyoni 10 nari ubuzima narishimishije ngiye miliyoni 10 nabanza nkarongora umugore w'umuzungu bye no kurongora gusa nafatanemo n'indege nkajya i Burayi nkanezerwa nkagira gute miliyoni 10 nubwo yanashira none itembere yarashize ubwo wama miliyoni 10 nk'ubu ngubu cano zivuyeho wakora iki nese abazifiteho babaho gute nibacukura amatuwarete barabahembwa ku itariki 22 nibacukura amatuwarete bakajya gute nibwo nitubicano ni amafaranga tutazi ahantu ava sibyo kandi baravuga ngo umuntu agira undi umugabo yarigize iyo atigize arapfa yakwaje ngo cano zivuyeho YouTube itagikora njye nasuba mu Kiboye cyo mu rugo cyangwa mu munyezamu cyangwa nkajya kwikorera amakara nk'uko nayikoreye sibyo ahubwo turebe amahita bicana avuyeho baba bose badukoresha simvuze amaze yabo niyo mubawushaza barimo bo bakora iki ariko bo bafite ibindi bakora ntabwo bameze nkabo wowe mbwira ikindi kintu ukora uretse cano ubyukiraho ikindi kintu ukora ariko bo bafite ibindi bakora ntabyo bakora ni ukuzindukira ni amagambo badushakamo tukabinjiriza ariko kuki basaba wazavuga ariko hari abandi bafite imitungo yabo batarira ku macano gusa nese twe ntabwo dufite imitungo iyi mfite imitungo ufite ubutaka kwa masenge natani YouTube channel ivuyeho yakora iki yasubira Uganda wowe uzi ngo bano bantu bose batunzwe n'amacano ahubwo batunzwe na cano kubera udufaranga baguha ego nabo hari iki bamariye ariko benshi baba bafite ibindi bakora mani shwa byose mana senga YouTube channel izahagarare sinshaka gusubira mu bunyezamu sinshaka gusubira mu buboyi sinshaka kongera kwikura amabuye sinshaka iki YouTube channel irakabaho ahubwo wavuga gutya kuri mane YouTube idufatiye runini nese wakoye naba bazikora cyane ntabwo arizo bategeka YouTube channel hagaze bakora iki njye nasubira mu nkambi batakwemeye nizere ko aho muri hose mumeze neza ari amahoro ubu tuvugana rero murabibona turi hano imbere ya kamera Sifa Minga Official
niba utarakora subscribe please geraho kuri subscribe like ndetse na comment ugiye no kuri alternative show nk'ibisanzwe murabizi murabibona imbere ya kamera rero turi kumwe n'abasinzi babiri ibyo byo nibisanzwe turi kumwe na Sifa Mpinga official murabibona hanga ku ruhande Yaka ndetse na Nzovu byose no dukwiriye kuvuga ko n'abantu muzi just ukibona n'ubishaka akadushidikanyaho azabibona haraho tugiye kurasa muri iyi minsi tugiye kubarasa abandi baza ku YouTube channel bakayivugisha ubugamba bakatugenda bakajya gute Imana yo mu ijuru baca umugani ngo agati katetswe n'Imana ntikagwa karahumangana muri nibashaka babyemere dore Yakamwana nanjye turimo kwitwara neza kuri Miss ku YouTube channel muri Miss muri kwitwara neza Wasetse arasetse ubwo nicyo nanye kuba tukira aho ngaho Yaka ni iki mu buzima bwawe Yaka mu buzima bwanjye ni inshuti yanjye imbere y'Imana ni inshuti yanjye yabyemera we yanyanga no kuri kubara mu ijuru ndembera hiremo wangira iki se wanga ngiye narakuremye ako ndi inshuti yawe hasi ubundi wanga umuntu nubwo utaba inshuti y'umuntu wakwanga umuntu waramuremye rero nubwo wanyanga nta nicyo byaba bintwaye cyambere Imana yandimye abavuga ngo tuzabapfukamire handitse ngo uzapfukamire Nyagasani wenyine njye sinzapfukamira umwana w'umuntu usibye umugore wanjye napfukamiye Masandine ko amfitiye abana bane ariko nta YouTube channel iyo yose nzapfukama imbere yayo nongeye mbivuge noneho sinzapfukama ni Yakamwana icyo musabye ntazapfukamiye YouTube channel yose ese ko ngomba cyane bikubangamira uba wumva bimeze neza Nzovu tukiraho ngaho ndashaka kubaza Nzovu umuntu akubajije Yaka nindi wasobanura gute Yaka ni umuntu waremwe n'Imana imushya kuri iyi si Yakamwana ni umuntu nyine ni umuntu ndiye mufata ni umuntu waremwe n'Imana abantu bose n'abantu gira mvuga Yakamwana icyo namuvugaho nubwo mvuze ngo no umuntu ukuntu nzi abantu bose bo n'abantu na Natani nawe ni umuntu Yakamwana mufata ni umuntu w'umuvandimwe ndiye mufata nk'umuvandimwe wanjye nubwo Yakamwana yabaye muremure nka mugufiya ariko niko kunywa bavuga ngo inda ibyara mwero na muhima Yakamwana mufata nka petit frère muvuga kwa mugufi cyane ndi mugufi Yaka bakubaje ngo Nzovu ninde ngewe navuga ko Nzovu ari umusingo w'abana bane umuntu wataye urugo rw'abana bane akaba yirirwa azerera mu gashyekero yarataye umuryango akaba akomoka i Nyanza mama we akaba atuye Nyanza ya Butare Nzovu akaba yaraje guhigira i Kigali nkatwe twese nk'uko n'abandi bose bava mu ntara bakaza guhigira i Kigali navukiye kwa inda y'umugabo bayita gute irangamirwa y'umugabo bamwita umukiriya w'indaya aba ari umukiriya ni umukiriya kuko nta mugabo ujya ku muhanda ngo atege noneho uriya mugabo aba agiye kugura bamwita umukiriya w'indaya cyangwa yaba umuguzi oya ni umukiriya cyangwa umuguzi n'umuguzi icyo nabivuga kuri ako kantu warivuze nk'ubu ngiye mfite nk'umugore nkaba ngiye wenda nko mu ntara nk'igisenyi ngiye mu kiraka runaka umugore wanjye agahita ahamagara undi mugabo ati ngwino rwose untunganye umugabo wanjye yagiye nta nubwo azagaruka vuba wenda nkagaruka nkabafata uwo mugabo nta kosa namubaraho nta kosa umugore niwe wamuhamagaye we niwe wanamuhaye karibu umugore niwe nyirabayazana uwo mugore aramutse akoze ibyo bintu nyine wamubabarira cyangwa azagira inzika paka yakoze ibiki oya nyine yaje kwaje kwapura yahuye n'umukiriya kumubara nshobora kumubara ariko biragoye tujye tureba umugore ajya gukora biriya bintu umugabo ibyo aba ataramukoreye
habyo bataramukoreye ubwo nawe ugiye kuvuga ko yabikora ukumva Oya, urababaye ntacyo hari ibyo umugore ugiye gukora biriya bintu hari ibyo umugabo ataramukora abataramukora njya mvugisha ukuri hanyuma Mu gihe Esther utabishoboye. harya Esther niwe mugore wawe twaratandukanye hanyuma Esther ni iki kintu utamukoreye cyatumye mutandukana kira ni ikirara ubu nyine icyo utamukoreye icyo namukoreye urumva akenshi mu minsi 30 twamaranye ukwezi kumwe yareye mu gasozi iminsi 3 atasaswa n'igice aruka mu nzu hafi ya matorange naguze 150 ngewe rero nitabaza inzego z'umudugudu baramwirukana iyo mwirukanira imidugudu iyo banza ukayicara mukabivugana mwenye uriya mugore mwabivugana ega we murambwiraga ngo azanzengera mu mashuka nige nemaze gukira inkoni za mama Queen andya inzara yakamwana n'uzi izo nzara mama Queen yaranigaga mbese ari inzara no Cyabyihorera. turiya mugore ntabwo yakundaga uyu musaza usibye ko amushakaho tuno dufaranga abona ku macaro usibye ko mama Queen ejo bundi bamaze kumufungura imageragere yaje agakubita umunivide yagucyasha ariko buriya mama Queen buratwaye gusubirana mama Queen yanguriye ipantaro angura umupira agira gute yakamwa n'ubizi mwakira nkamugura kanose mu makesa angana n'inzoga n'inaranguye mama Queen nukuri ko mama Queen usibye ko iwabo bamuroze kwa se wabo mama Queen aruta Esther nukuri kw'Imana ndabivuze wabaye inama wewe nayaka mugaturana noneho ukajya niba umugore wawe gutya byanze mukajya mugurana bazi nta kibazo ugira ngo yakamwana twasangiye umugore w'igisenyi n'igisenyi twasangiye nanjye sinzongera gushaka nanjye sinzashaka kandi kuvuga ngo ubwo mama Queen bamufunguye mwabana kandi yakubise umunivide agasubira ari magira ari hano kuri ribu y'igikoni basamusubizayo bamusubijeyo wajya kumusura sinzamusura imbere y'Imana ejo bundi yakagize gutya yari ari Sodoma abaramamagaye ati mawuja rwose dore nyoze wamwaje amafaranga angahe uya ntabwo mvuga umubare ahubwo yaramwe nimwoheze amafaranga afite ikibazo gikomeye yaka ntabwo wakinsobanura ariko ndajya kitubwira imbere y'abakunzi ba akivuga se ndetse n'imbere y'abakunzi ba nta kibazo nari nifitiye inyota basi Flamingo yakuguse 5 nari mfite inyota yambwiye umubare yambwiye niyo namuhaye nari mfite inyota biba ngombwa ko ntekinega kugira ngo nkukureho icupa nari mfite inyota buriya ukuntu umuntu unywa inzoga acyagiye ugira ahantu h'inzoga iryoshye maze unywa nk'uducupa nka 4 cyangwa 5 ukaba urashiriwe ubwo rero nahise ngutekaho imitwe ni imitwe njyewe nahangayitse nzo ngo ni ni ikindi imitwe kibazo namwe nta kibazo ariko mboneye gusaba imbabazi mushiki wanjye bitanye na bitanga yampamagaye arankara bati Nzovu tugiye gutandukana nyabitanga usabye imbabazi n'igihe mba mfite akazi kenshi ariko nyabitanga usabye imbabazi ngiye kuzabitabira ibiganiro byawe nyabitanga yankarabye uyu munsi urabizi yaguhamagara kubura arambura akora maze iminsi nyabitanga ngo usabye imbabazi ndashaka kugaruka mu rugo kwa nyirabitanga ese Nzovu amazi nayakandasha kubabaza ikibazo mwese murakinsubiza nk'umuntu abahaye akazi k'ukwezi gahoraho akabamenyera umushahara w'ukwezi uhoraho azaba ni manager wacuze uya ntabwo mvuze manager boss ukagira umubosi uguhereza akazi k'ukwezi udemba ku kwezi uzayigwemba ku kwezi urakora ugahembwa ku kwezi akabasinyisha kontara akatuyobora se njye ntako nakora ndabyanze wowe wabikora njye nta kontara nshaka njye ntabwo umuntu unyobora ntabwo uzayoborwa none kontara ya ka bongeye byaterwa n'ukuntu twabyumvikanye n'ibyo uko twabivuga kontara nk'urugero bosi wawe ashaka kugusinyisha kontara ashaka kugutiya kamwana ntuzanywa agacupa ngo usinde kandi nzakuyobora uzaza ujya mu cyumba ugisohokemo
ujye mu modokari nkujyane ndamukira ko iki n'iki wirirwa uryamye akujyana nta nzoga ntaki ako kazi uzagakora njye kotanari nakora njye nzimanaginga ku gisi cyanjye nimba y'umutima akazi cyaburirwa ayo mafaranga yose nyayore panga kwa nyakurure noneho ese urumva MTN izaguhereza akazi k'umunsi umwe Nzovu ni nk'ukwezi cyangwa umwaka kandi udashaka nyine akazi k'ukwezi nta manager nshaka none nzimanaginga noneho umuntu ambuze kunywa akanasi nk'aka ngaka avuga ngo yirirwa mu cyumba ngo usohoke ujye muri vewiti nkoze kungurukane mu mujyi wa Kigali ujye muteke ujye burarirwa oya ngenza nzimanaginga ntabyo nshaka. Okay Nzovu hagati y'indangamirwa n'icupa umuntu agwitishijemo wahitamo iki? Indangamirwa n'icupa nzahitamo icupa ndazikatiye icupa ega icupa niryo rituma ujya mu ndangamirwa ngenzanywe inzoga. Hagati y'amafaranga n'icupa wahitamo iki? N'indangamirwa wahitamo iki? amafaranga niyo ya mbere ega buriya amafaranga nyaguza niyo ndangamirwa. Umva ikibazo cyanjye ukuntu kimeze umuntu agufashe akagushyira mu nzu ukaba muri iyo nzu aguhemba amafaranga yose ushaka bakitubaza turabese cyangwa urabaza umwe ndi kubaza yaka njye babajije nawe barakubaza we urumva njye ntabwo ndi we akagushyira mu nzu mu gipangu akagwa buri kimwe cyose cyo kunywa cyo kurya buri kimwe cyose ushaka n'amafaranga ushaka utagira ahantu uhurira n'igitsina gore cyane indangamirwa. icyo kibazo ko gikomeye wabyemera ongera ugisubiremo kandi atari icyawe nafata amafaranga indangamirwa ngiye mbaze cyanjye none ku buryo utabasha no gusimbuka igipangu wabayeho nabi ari uko mfunga byo ntabwo urayafata none se n'ubundi kuva njyewe nzirikira ahantu hamwe nguma aho ngaho uzajya umera amafaranga aho ngaho nayamaze iki se ahubwo keretse wenda umpaye amafaranga ukambwira ati sinzongere nta hantu nzongera guhurira n'igitsina gore ibyo byo birumvikana ariko kubura ngo uranzirikira ahantu hamwe nko muri iki gipangu umpa amafaranga ubwo se yaba amariye iki nayamaze iki utakwibeta ugasohoka ukayagura n'indangamirwa zawe kuvuga ngo upfunge nanone ntabwo byashoboka njyewe ari ukuvuga ngo njyewe nzagenda njyaho nshaka ariko sinzahure n'igipangu ntisanzura shaya amafaranga wayareka no reka mbabwire ndayakintu mu gisobanukirwe igipangu kinini kirimo buri kimwe cyose harimo inzoga abagore harimo televiziyo abagore ntibarimo ariko ibindi hatarimo abagore ariko ibindi byose birimo icyo gipangu gishobora kuba kirimo amafaranga kirimo inzoga ariko indangamirwa ntazo njye nakomeye icyo gipangu nkakivamo nkajyana abagore bari abagore ga n'ibyishimo abo natane nturi umugore reba ayo matako yawe byose wabereka agataha umugore ibyishimo n'umugore ni ukuri njye nakomeye icyo gipangu nkagisohokamo amafaranga akarore umugore neza wamukura ari n'amafaranga reka njye mbikubwire ubwo nijye ugiye kubaza ikindi kibazo twagiye yakana Nzovu umunsi bahuriye ku mugore umwe wabomoye bwa nyuma yatekerezaga iki? ni njye wabomoye bwa nyuma yakamwana nk'icyange yaraje ambwira ati mbonye agasamake ngo nawe ukadame ngiye kukareba mbona kameze ngo mukameze gute karasamye nasanze kariye none nashatse na Prudence ndayibura ako nashoreye mwaho ako nyuma nagiye kwipimisha sande namurongoreho ni ukuri kw'Imana navuze Prudence ariko nyuma nagiye kwipimisha sande muzima niyo mpamvu mu nshuti zanjye mvuga ni inshuti yanjye ni yakamwana yabonye akaboga arabwita nawe waje ukarya ku gasamake ariko ushonje uzagezanya kuki ndetse ubundi reka mubwiye mabuja usanze hari agasamake bagakanze nka karamu ejo twariye noneho yakamwana kabite hari agasamake ngo none nawe uryeho shanese nkadama. twagiye ikibazo cya kabiri
Yakananzovu mwarongoreye abagore igihe kimwe munatandukana nabo igihe kimwe. Icyo kibazo mwese kirabareba. ntabwo twarongoreye ntabwo twarongoye Abo ni igihe mu gihe kimwe. kimwe. Oya, ntabwo twashakiye igihe kimwe. Buretse mbanze ndangiza ikibazo cyane. Tubaze nta kibazo. Mbanze ndangiza ikibazo cyane. Aha, buretse sifu urimo uratuvanga. Hanyuma mwashatse abagore mwumvise uko biba bihagaze. Mwagiye mu ndangamirwa mwumvise uko biba bihagaze. Ese ubu nonaha uwaza akabahitishamo ngo shaka umugore mwiza ufite imico myiza muzabana. Utari nka baramwirirwa muvuga wenda bafite imico itandukanye na baramwabanye. Nuwaza akakubwira ngo akira indangamirwa nyinshi zitandukanye. Umunsi ku munsi uzajya ushaka indangamirwa uzajya ubona indangamirwa itandukanye n'andi wahuye na ejo. Icyo kibazo ngisubize. Wenda gushaka umugore, umugore uragabura saa sita na nijoro. Ariko njye nahitamo indangamirwa. Indangamirwa impamvu nazihitamo niya ndangamirwa ushobora kwishyura amafaranga ikagukorera cya kibazo n'umugore wa mugore yagukorera. Kandi umugore wawe urateka kwishyura umukozi ukagera gute. Njye nzaguma mu ndangamirwa. Mwiko ngisubije ngewe. Yaka? njye ntabwo nacyumvise. Nabajije ngo ubonye umugore mwiza ufite imico myiza itandukanye. Nta mugore ugira imico myiza barahinduka bose. Cyangwa se akakuhitishamo kukuzanira indangamirwa umunsi ku munsi. Zigiye zitandukanye uyu munsi yazanye. Nyine akazana izitandukanye buri munsi. Esther yarambaje buriya. Nafite umugore umwe izo ndaya nkazireka. Ukazireka. Nese dusabe igiza kubera umugore mubi. Kuki wasuye mu buranaga nawe ibyo yakoraga iwanjye urabizi. Unyara kuki wasenye nkuko nasenye mbana Esther. Nyine narasenye kubera impamvu buri wese afite impamvu yatandukanye n'umugore. Yewe nzaguma mu ndangamirwa. Sibyo? Indaya. Ngewe mbonye umugore muzima twuzuzanya indaya nazireka. Sawa. Okay, twagiye. Yaka umugore muzima mwuzuzanya niki kintu yakora kugira ubone ko ari umugore muzima? Kwizerana nta buryarya dufitanye. Ikindi akanyuba. Hanyuma kwizerana nta buryarya ubibwirwa n'iki? Ubwo buryarya ni ikintu kigaragara kwa kundi muba nka hano mu nzu mubana wowe ukamwereka umutima wawe wose ukamwereka ibyawe byose ariko akagira ibindi aguhisha ku ruhande ukajya ugenda ubibona gake gake. Icyo gihe ntaba kwizera ko hari ibyo aguhisha. Ngubwo rero ntabwo mwabana kuko nguwo mwabana nyine mucengana gutya. Sizwe ngo ubane n'umugore wawe atazi umubare wawe. Iyo mucenganye nawe utazi ntabwo mukore iterambere. Ntabwo ari umugore mwatera imbere. Twagiye. Nzovu waguhereza miliyoni 10 z'amafaranga. Miliyoni 10. Iki wazikoresha iki? Miliyoni 10. Nari ubuzima narishimishije. Ngiye miliyoni 10 nabanza nkarongora umugore w'umuzungu. Bye no kurongora gusa. Nafatanemo n'indege nkajya i Burayi nkanezerwa nkagira gute. Miliyoni 10. Ya nubwo yanashira none ntembere yarashize abwo wama miliyoni 10. Nk'ubu ngubu cano zivuyeho wakora iki? Nese abazifite bo babaho gute? Nibacukura amatuwarete barabahembwa ku itariki 22. Nibacukura amatuwarete bakajya gute? Nibwo nicyo bicano ni amafaranga tutazanava. Sibyo? Kandi baravuga ngo umuntu agira undi. Umugabo yarigize iyo atigize arapfa. Yakwaje ngo cano zivuyeho YouTube itagikora. Njye nasuba mu Kiboye cyo mu rugo cyangwa mu munyezamu cyangwa nkajya kwikura amakara nkuko nayikoreye. Sibyo? Abo turebe amahita bicana avuyeho baba bose badukoresha simvuze amaze yabo niyo mubajaza barimo bo bakora iki? Ariko bo bafite ibindi bakora ntabwo bameze nkawe. Wowe mbwira ikindi kintu ukora uretse cano byukira ikindi kintu ukora. Ariko bo bafite ibindi bakora. Ntabyo bakora
ni ukuzindukira ni amagambo badushakamo tukabinjiriza ako kuki ubasaba wazavuga ariko hari abandi bafite imitungo yabo batarira ku macano gusa ndetse twe ntabwo dufite imitungo iyi mfitiye imitungo ufite ubutaka kwa masenge natani youtube channel ivuyeho yakora iki yasubira Uganda wowe uzi ngo bano bantu bose batunzwe n'amacano ahubwo batunzwe na cano kubera udufaranga baguha ego nabo hari ikibamariye ariko benshi baba bafite ibindi bakora mani shwa byose mana senga youtube channel izahagarare sinshaka gusubira mu bunyezamu sinshaka gusubira mu buboyi sinshaka kongera kwikura amabuye sinshaka iki youtube channel irakabaho ahubwo wavuga gutya kuri mane youtube idufatiye runini nese wowe wakoye nawe bazikora cyane ntabwo arizo bategeka youtube channel ihagaze bakora iki njye nasubira mu nkambi batakwemeye utanyemera ndi impunzi ntabwo wasubira mu gisirikare uvuye ucitse uri dezanta nasubira mu nkambi ya murefi uri dezanta ntabwo wasubira mu gisirikare uri dezanta dezanta ni umuntu watotse igisirikare ariko uzi ko utanabizi wowe buriya dezanta nta nubwo aba yaravuye mu gisirikare umuntu waravuye mu gisirikare ni demobe wagicitse dezanta iyo banagufashe uba ukiri umusirikare uretse ko hari igihe kigera ntabwo ari nka mbere umuntu bageraho nusubirayo nzatwara igikapu cyawe cy'imyenda uzamasime uko imyenda ya gisirikare yankwira nahina ipantaro gutya bajya bakudodeshereza aho nzabatekera nzagutekera yakamwana yigeze kumbwira ngo mu gisirikare ngo nta muntu ubura akazi we nzovu nubwo avuga ariko nshimire na perezida wacu Paul Kagame icyo kintu ngiye kuvuga abanyamakuru bakimubajije tise umuntu mugufi yajya mu gisirikare uzi ko nabasubije tubura umuntu mugufiya yo igisirikare kimanuka mu mutaka wa muntu mugufiya biramworohera kuruta umuremure mbona rero gusuza perezida wacu wa repubulika yambaye agaciro nawe yakugize umusirikare n'amanukira mu mutaka kuko ngiye cyangwa uretse we kujya mu gikoni kuvuze no guteka ngiye ntabwo najya mu gikoni gusa ngiye nagusobanuriye neza nababwira ngo nta musirikare uburyo icyo akora watekera n'abaragiye ku kazi wahanagura n'inkweto za fande wanahagarara hari ukareba umuntu uri buturike muri metero mbona no gushimira perezida wacu wahaye abantu bagufiya kuba ngo umugufiya ntabwo yakora igisirikare yaravuze ati ni abanyamakuru bakimubajije turabisubiramo inshuro zingahe ko wabivuze ugiye kubigira indirimbo wabivuze urabibwira abantu njye ntabwo najya mu igikoni nagikora cyo kwanze guteka natekera abasirikare ese iyo utekera abasirikare uba uri umusirikare nawe uba uri umusirikare nyine abandi bakajya ku rugamba bakabarasa wowe uri ku biryo ku mutogoto w'ibiryo nawe ejo undi aragusimbura nawe ukajya ku kazi yari ari gukora nawe ugateka nk'urugero ubu ngubu kuwa mbere yakamwana ashaka guteka kuwa kabiri nkamusimbura natani nawe akansimbura ntabwo ari wowe nasenga imana nkaguma ku gikoni ushobora kujya ku kazi uwo munsi ugasigara uri kuntekera nanjye ejo wakajyaho nkasigara ndi kugutekera ntabwo ari kuvuga ngo uri pamanenti ku gikoni ariko nyine wabasha gutekera gute abasirikare bateka mu vero cya gisafuriya kinini kirekire bagiye nko gusonga akawunga bagasonga gute nashaka intebe nkayihagaraho cyangwa ameza nkakubita akawunga gutya nkayikubita yakamwana nimba ari koroneri akaza akarya akawunga ihiye kuko asanze idahiye yahita anyuzamo urusasu hano mese ziba zitandukanye hari abasirikare batoya barira ntabwo ari abakuru twagiye yakana nzovu buri umwe wese agiye kujya mbaza ikibazo murambaza ibibazo bitatu ariko murambaza ikibazo kimwe urambaza ikindi gutyo sibyo twagiye yakamwana namaza kubaza ari umugore n'umugabo mukuru ninde umugore n'umugabo mukuru ninde mukuru n'umugore bose baruzuzanya umukuru n'umugore bose baruzuzanya umugore n'umugabo baruzuzanya bose mu Rwanda rwacu baruzuzanya umugore si ubyara umugabo ntabwo ari we mbajije baje natani nasubije umugore n'umugabo bose barangana
bangana gute se kandi umugore ari ubyara umugabo? umugore aba umugore ariko natangiye afite umugore. kuguta ibiganiro bibiri Umugore nawe niyo aba bitsinda umugore yamenya ko ariko uri afite umunyamakuru. umugore. Umugabo akaba umugabo ariko afite umugore. Okay, reka mbaze Nathan. Urabona Natana. Hatani, nitwa Hatani. Hatani. Okay. Urabona mu bintu bita uburumbuke hari inanga itera umukobwa nita umuhungu yihuta cyane niyi izavukamo umukobwa n'umuhungu yihuta cyane niyi hari zose zigenda hari inanga ngore n'inanga mu bana yihuta cyane niyi ari izavukamo umukobwa nivukamo umuhungu yihuta cyane niyi mbwa n'ikigutsanda gisubiza yihuta cyane. ese Natani reka nange urugero ntabwo wenda Natani ni umugore wanjye tugiye dukoze ibyo bita imibonano gitsina ariko inanga twebwe tugiye kubyara noneho niba nzo bagiye kugutera inda y'umukobwa harimo n'iy'umuhungu yihuta cyane n'iyi cyangwa bya bitsina bibiri umuhungu n'umukobwa ni hihutamo yihuta iyibanza kujyamo mbere hoya inanga ni ebyiri hari ibyara umukobwa n'umuhungu yihuta n'iyi none se hari yihuta akaba n'igenda yihuta we metero zingana nk'uko uvuga ngo izo zose muri kanishikovi pa mbese ahubwo icyo mbaza zizira rimwe zose zisohokera kimwe zisohokera itariki zisohokera ngaho musubize rero cyamutsinze oya no way buretse hari ubwo ikibazo gisubizwa n'ikindi urambye ngo ari inanga y'umugore inanga ivukamo umukobwa nabi rata tuvuge nzovu afite umugore inanga ibyara umuhungu n'ibyara umukobwa yihutaniye hagati y'umuhungu n'umukobwa. Nese icyo nanjye nabajije rega ari igihe umuntu akwaza ikibazo nawe bikaba ngombwa ko mubaza ikindi ese zose zisohokera rimwe zisohokera rimwe ari y'umuhungu irashobora guca ku nubwo wabyara abana babiri b'impanga zisohokera rimwe hari yihuta cyane yandi yihuta cyane wenda n'ibyara umukobwa simbitse cyane niba ari ibyara umuhungu hari n'igenda gake ku buryo imwe ishobora guca ku yindi nuko imodoka zigenda mu muhanda imwe ikadepasa indi uko bigenda buretse yihuta cyane iyi ubwo se mwambwiye ibyara umuhungu ni biradepansanya biba byiruka nka gutyo okay nimba bidepansanya rero ndumviya kwihuta n'ibyara umukobwa uragitsinze uri umukobwa iyo ugiye kubyara inda y'umukobwa abahungu igenda buke bukeya umukobwa iradepasa bye irihuta cyane irihuta mu masomo naho nari umugabo ariko wabyigiye mu bihe bitaro mba muri komantere muze kutubwira natwe twagiye iki kibazo cya kabiri Natani mbwira umurongo ugabanya mu isi kabiri wawitanga iki ngo iki umurongo ugabanya mu isi kabiri wawitanga iki takora he umurongo ugabanya mu isi kabiri wawitanga iki umurongo ugabanya mu isi kabiri uvuga mu gifaransa cyangwa mu kinyarwanda cyangwa mu cyongereza witwa rengarenga nkumenye irengarenga ni imboga zo muri Kongo cyakunaniye ni ekwateri bawita ekwateri ni ugabanya mu isi kabiri okay kana wamundagiye hano reka maze iki cya kangahe tuhita dusoza okay isi si zeru si umubumbe uriya mubumbe ugizwe na dogere zingahe dogere 90 wowe dogere zingahe kamwana yagitsinze isi urabona isi dufate ni nka baro ni uruziga ruriya ruziga rupima dogere zingahe dogere ebyiri shaka ko ndi kumwe n'injiji ebyiri igizwe na dogere 360 abana barabyiga 360 usa n'umwaka oyo ahubwo unyibukije ibintu by'umwaka mbwira aha unyibukije ibintu by'umwaka mbwira sibyo
umwaka utajya umwaka ubanziriza undi uba ugizwe n'iminsi ingahe ubanziriza undi cyane uba ugizwe n'iminsi ingahe nzovu ujya ubaza ibibazo byumvikana mbaza ibibazo by'ubuhangamana by the way uwo mwaka ugizwe n'iminsi ingahe wa mwaka reka umva ko ngiye kukibaza aha umwaka ugize iki umwaka ugize iki umwaka ugizwe n'iminsi n'iyi ntabwo nshatse kwivuga ariko mbwira wa mwaka utajya uhindagurika wa mwaka ubanziriza undi uba ufite iminsi ingahe ufite iminsi 12 amezi 12 amezi 12 ayo niyo aba agize umwaka umwe ugizwe n'iminsi 365 iminsi ndakubaza umwaka ibigizwe nubwo ufite amafaranga urengeje ni ukuri ko imana urengeje reka mubaze none mubaze cyende okay hakunze ari kumwe reka nwaza akabazo koroshye uragatsinda u Rwanda rwabonye ubwigenge ku itariki izi n'izi mu mwaka u Rwanda rwabonye ubwigenge ku itariki zingahe mu mwaka inoti y'ibihumbi 2000 u Rwanda rwabonye ubwigenge leta mubaza u Rwanda noneho ibyo n'ubitsinda urambwira perezida wayoboye u Rwanda tukimara kuva muri cyami tugiye muri repubulika urahita umwiti none ndakubaza ikindi wari minisitiri w'intebe yitwaga nde u Rwanda rwabonye ubwigenge ngo ku itariki zingahe urambwira itariki n'umwaka umwaka rwaboneyeho ubwigenge hakimara kubaho cyami twinjiye muri repubulika ya mbere umwaka rwaboneyeho ubwigenge ni ibihumbi umwaka rwaboneyeho ubwigenge karubona bimutsinze afite iramodokari ngenge umwaka rwabonyeho ubwigenge rwabonye ubwigenge 1995 watsinzwe icyo cyamaze kugutsinda u Rwanda rwabonye ubwigenge ku itariki ya mbere z'ukwa karindwi 1932 uwo mwaka nabaye 32 noneho reka twinjire noneho mbwira ninde wahise uba perezida wa mbere hakimara kuva cyami tugiye muri repubulika mbwira perezida wabaye wa mbere umwe na minisitiri w'intebe icyo gihe tukimara kuva mu cyami umuntu wabaye perezida wa mbere mu bwigenge bw'u Rwanda urambwira amazina yiwe umwe na premier ministre w'icyo gihe umuntu wabaye perezida ni Paul Kagame umuntu wabaye premier ministre ni nde watsinzwe mwana reka mukopeze watsinzwe umuntu wabaye perezida ni Mbonyumutwa wari minisitiri w'intebe wa mbere ni Kayibanda Gerigora yari minisitiri w'intebe yari minisitiri w'intebe asimbura Mbonyumutwa niwe wamaze igihe gitoya mu Mbonyumutwa niwe wari ndetse perezida 62 ku itariki ya mbere yabaye minisitiri wabaye perezida tuvuye mu ngoma ya cyami ubusura ajya kumbaza ibintu by'imyaka yabonye turangana njye nawe reka nkwereke none reka maza koshe k'iki gihe reka maza tuhite dusoza okay papa wacu Paul Kagame ajya kwiyamamaza bwa mbere yiyamamaje mu mwaka genda none n'ibitsina byinshi zo bitanu nzovu yashyire hano ntaye ndashyiraho 10 yashyiraho neze n'ubutabizi no ndagisubiza urakizi n'ubu ukishe baramutoye yashyire hano yiyamamaje mu mwaka nyine yashyiraho nyisubize uwo mwaka yasubize n'ubundi ntabwo bikora ko turi kuri kodinga mwaka yiramamarijeho aba perezida bakamutora tukamutora asimbuyeho bitaga Bizimungu Pasiteri yiyamamaje ahanganye n'uwo bitaga Dogiteri Ntuza mu mwaka yari ataravuka ariko rero nawe uri kuvangavanga ibintu urambaza ngo Bizimungu Natani ngiye ngurusha ubwenge perezida wacu Paul Kagame yiyamamaje mu mwaka okay reka mbisubize yiyamamaje mu mwaka uyu munsi wa mbere itari yiyamamaza bwa mbere na mbere sibyo atorwa bwa mbere aba perezida w'u Rwanda aba perezida w'u Rwanda
yabaye perezida w'u Rwanda 1990 1993. Oya, urenjije okay, yabaye perezida 1994. aba perezida w'u Rwanda igihumbi 1994. 94 uzi ko Nambare- jenoside Oya, irangiye jenoside irangiye hagiyeho Bizimungu perezida wacu Paul Kagame yari visi perezida icyo gihe yayungije visi Bizimungu perezida wandi wa Bizimungu. yabaye visi perezida Akoze. uyu afite ubwenge koko Ndikumutyaye. nukopeze Ndikumutyaye. Bizimungu yatowe 2003 Indese. aba perezida w'u Rwanda yabaye 2003 Inde. Kagame 2003 So ko waruvuze Bizimungu. oya Kagame 2003 2003. Okay, mbaza ikindi twagenze ukuntu kandi. nkubaza ikindi ndakubaza akantu kwashye cyane turi mu nyurabwenge hano Bro. 2003 zambwa nazo zigiye Ubona ntambeshye. njye ntabwo mbeshya mbaza ikintu cy'ubwenge ku buryo iyo tubicano ibirebwa n'abanyarwanda mani perezida wacu jya muri Google perezida wacu yabaye perezida w'u Rwanda ya 2003 asimbuye Bizimungu 2003 wari ufite imyaka ingahe? 2003 nayo ifite myinshi cyane Nyinshi cyane. Mugani. ufite 50 n'ingahe uri kwigeranya nawe Ku buryo atazi imyaka yari afite ngo 2003 yari afite imyaka myinshi cyane. nyinshi nyine Okay, mbaza ikindi kibazo. reka mubaze ikintu jenoside yabaye afite imyaka 20. reka mubaze gatatu yari afite nka 25. Twagiye mbaza. nta bwenge ufite ngiye kukoza minisitiri w'u Rwanda minisitiri w'intebe mu Rwanda bamwita nde umbwire amazina yewe Minisitiri w'intebe. Minisitiri w'intebe. wo mu Rwanda bamwita nde amazina yewe Minisitiri w'intebe. baruka no kumuhindura Minisitiri w'intebe. uri ubu ngubu ni Mbese bamwita Minisitiri w'intebe. Minisitiri w'intebe bamwita harya wa wundi uretse kuba bamwita nde? Harya ninde? nzongera ngo waje ikibazo nsubiza kuri kubaza ukubaza yitwa Bamporiki. Oya bamwita nimba ngo ari Bamporiki. amahanga. gacupa kanjye gacupa keza bavuga ko uri umuswa uriya uyu nguyu umvaje nde minisitiri w'intebe w'intebe mu Rwanda premier ministre reka mbishyire mu rurimi rw'igifaransa premier ministre ngewe nzi icyongereza ntabwo nzi igifaransa. ariya mu cyongereza uvuga ngo ute still minister nta kibazo arabyumva rega mbaza muri minumva njye numva icyongereza niyo mpamvu nibyo bamwita nde sinzi. bamwita nde nyine mbaza mu cyongereza muri minumva neza ntabwo nturi umunyarwanda se ariko numva icyongereza uri umunyarwanda cyane kurusha. reka mvuge ikinyarwanda minisitiri w'intebe mu Rwanda bamwita nde ndimo kanyagwamo bamwita nimba ngo ari inde aho kukimunyicaza n'injizi nzovu uretse kuvuga amagambo menshi Twicaranye neza buretse nzovu bitewe n'ibibazo byose yagutsinzemo. Ndacyakoze buretse ariko ibibazo. buretse musubize minisitiri w'intebe akusika izina mu ry'indi Rwanda kwigibagirwa uyobora guverinoma mu Rwanda bamwita urabona uyu mugabo w'inzobe urumva utari muremure utari na mugufi arashya nzovu se arashya na nzovu oya utarenze utaregekara harya mwitandemo kanyagwamo nimba ngo ari innocent inde cyakone muvuge reka mbabwire isura ye mumumenye ese twe turi mu kiganiro oya bamwita nde nimba ngo sha nzovu yakwemeje bamwita Juste urambeshya aho ngaho uranyibye bamwita Juste kirazira jya muri Google urebe nzovu urambeshya uyu nguyu w'inzobe ukunda kwambara amakositimu yitwa nde harya mbona gusuza umupapa nkunda cyane minisitiri w'umutekano bamwita Vice Biruta ndagusuje papa ndagusuje nzovu ujye uvuga ikintu kirangize ntukambeshye kananya umutekano ndamusoje inde yitwa inde nyine Premier. Sengimana
Justin bamwita Nsengimana Justin none se wowe uvuga ucuye igihe wowe yasimbuye hari igihe mvuze ninde ntabwo twamwumvise ega gugu byose sikaye ibitwe wowe yasimbuye yitwa Edouard Ngirente Edouard Ngirente njyewe umva uri umuswa nubwo ufite iriya modoka ravanye Bugande uri umuswa mwaze kiri ikibazo se baza twagiye maze ikibazo cyane oya mbaza reka maze kiri cyoroshye mbaza minisitiri w'ubuzima mwita nde ndakukubita kwa minisitiri none koze uko nzovu no yaje mu baminisitiri hari ubundi uza amashuri angahe primaire yonyine ni primaire nyine kandi wowe waramenuje oya yakunyumvira nk'ibaza ari kumbaza urumva bisobanura reka bajya kuri Google bakabitwereka minisitiri w'ubuzima ngo bamwita minisitiri w'iki w'ubuzima minisitiri w'ubuzima Minister of Health harya abaho abaho nyine si uyobora minisitiri w'ubuzima se One. bamwita nde ubu ngubu ugenda muri ya modoka ariko wowe sinzi ukuntu uteye yitwa Dr. indese sabe ubuzima sabe Ben Sanzimana sabe ukora kuri Simbi TV se sabe ngo nta nubwo muzi no kuri kwimana ariko noneho kubeshya ni by'ubuzima soze rero mbaza twagiye reka maze akantu kamwe duhita dusoza Baza. reka maze akantu kamwe duhita dusoza umukayitazi sha akibaza ko Okay. n'umushenzi ngo ako mama muranyiba wana umushenzi nzovu yasoma ndaza kujya kuri Google ndebe ntabwo bewe nabyemera nzovu areba televiziyo ngaho twagiye reka maze ikiganiro kimwe duhita dusoza okay Afurika igizwe n'ibihugu bingahe tuhita tubikubita no muri East Africa East Africa igizwe n'ibihugu bingahe ninde muntu urimo kuyobora East Africa aka kanya aho ngaho duhita ngo dusoza. iki umuntu uri kuyobora East Africa Urambwira ibihugu? uretse nyine ngusubiza buretse urambwira Afurika igizwe n'ibihe bihugu buretse ntuhite ubimubwira we Kagame wacu ntabwo arimo kuyobora East Africa ubu ngubu nzovu wambaje reka ngusubize wasoje kumbaza nanjye mbaza wasoje kumbaza nyine nanjye mbaza ndetse dusoza Okay. harya urambaje ngo Afurika Afurika yacu igizwe n'ibihe bihugu bingahe Afurika igizwe n'ibihugu bitatu ibihugu bitatu Ijana? bitatu umva no Ibihugu kuko- ijana? ibihugu bitatu Afurika igizwe n'ibihugu bingahe bitatu wavuga Afurika Kongo yose. Burundi Afurika yose. nubwo ufite amafaranga urinjije Afurika igizwe n'ibihugu bingahe Afurika yose Afurika Yose, Yacu, yose. igizwe n'ibihugu bingahe za Rwanda za Okay, Afrika dore reka nkubwiye Za n'ibihugu Nigeria. reka nyine Nabivuga nkubwiye oya se? we utagera hariya ni kure reka nkuvuge ibihugu siri muri Afurika muri Afrika wowe mureke muwaje ibihugu bigize Afurika Nigeria se wambutse inyanja haryo wambutse inyanja ukiri muri Afrika ari kwigira Okay, hariho Tanzania Abajijisha hariho Burundi hariho u Rwanda hariho vuga Tanzania vuga umubare ntabwo bavuga ngo birangize Okay, hari ibihugu bingahe Afurika igizwe n'ibihugu bingahe ubwo ni ibihugu bingahe Burundi Rwanda Tanzania Kenya Uganda na Congo ubu ni ibihugu bitanu sibyo Afurika Tanzania Congo Burundi nyamara niba ashaka Kenya. kuvuga ni bya East Africa ari kuvuga Afurika ibindi byose Afurika yose umubare ni umubare wa Afurika yose nagisubije ni bingahe bitanu uvuze ni bya East Afurika Africa igizwe n'ibihugu bingahe ko mwasaze mana nako si twe nyine vuga twakubajije igizwe n'ibihugu nzovu bingahe? natani buriya no kumubona ni ukuri kw'Imana Afurika igizwe aho n'ibihugu uki muri bingahe kunsuzugura nzu Ako yaka bivuge waje ukamufasha mabujana ni akamwana yapfa kubisubiza wibirirwa bivuge 52 gute ni Afrika ni akamwana byamutsinze Afurika ntabwo igizwe Afrika ni Afurika bitanu kandi bitanu ni bya East Africa ni akamwana ntabwo wagisubije neza 5 ni 5 ni 5 ni 5 kuko igihugu cyisatuyemo kabiri Sudani y'Amajyaruguru nimba Sudani y'Amajyaruguru n'ibiki byose ni 5 ni 5 noneho bikayoborwa nande ibya East n'umuyobozi wabyo ninde se bamwitanda Mungu waza ariko yobana ndayishimiye ariko mu minsi ishize uriya umurundi ure kare uyu muvuga atera umwaka ameze nka sagiti tu ndashoje none utangiye kuvuga perezida w'u Burundi